Mwaramutse neza, nagira ngo mbagezeho ibintu bitatu bya ngombwa ugomba kwitwararika kugira ngo ubashe gukemura ibibazo byose bijyanye no gusaba akazi mu mirimo ya leta mu Rwanda. Ibyo bintu bitatu rero ugomba kwitondera cyangwa ugomba kwitwararika kugira ngo ubashe gucunga neza konti yawe cyangwa gukurikirana ibijyanye n'akazi kawe. Icya mbere, ugomba kuba ufite ibikoresho by'ikoranabuhanga, mudasobwa cyangwa smartphone. Icya kabiri, ugomba kuba ufite internet connection cyangwa megabyte. Icya gatatu, ugomba kuba ufite account kuri MIFOTRA, iyo account ikajyana na email igufasha gucunga iyo account. Ndabashimiye, ndumva ari ibyo ngibyo. Ku bindi wajya ukanda ahanditse subscribe kugira ngo ujye ukomeza ukurikirane n'ibindi. Murakoze, ndabashimiye.